ikazimwe mukurikiye RTS TV. Uyu ni wa mwanya wacu w'ubuzima, njye bategurira nkanabagezaho, nitwa Didola Ibrahim. Bahaye ikaze. Ese waruzi ko inkari z'abagore batwite zishobora gufasha bagenzi babo kubona urubyaro? Bahaye ikaze. Ntucikwe wowe wumva iki kiganiro. Uwitwa Mukakimenyi kuri ubu twite avuga ko yagiye kwipimisha inda ku kigo nderabuzima cya Muhima mu karere ka Nyarugenge, akasanga abaganga bamubwira ko inkari ze zikenewe kugira ngo zikorwemo imiti yafasha bagenzi be badashobora gusama nabo bakabona urubyaro. Mukakimenyi yagize ati "Batubwiye ko bafata ibintu bavanga n'inkari z'abagore batwite bakazifashisha abandi bagore batabyara. Bari badusabye twagiye kwipimisha ntabwo ari itegeko. Barabanza bakagukangurira uwumva bishaka akazitanga." Minisiteri y'Ubuzima Minisante hamwe n'ikigo gishinzwe ibiribwa n'imiti FDI nizo zatangira uruhushya ku kigo cy'Abashinwa cyitwa Love Away Rwanda bwo kwegeranya inkari z'abagore batwite hirya no hino ku bigo nderabuzima byo mu gihugu. Umuyobozi wa Love Away Rwanda witwa Lion avuga ko inkari barimo kwegeranya bazikuramo ikinyabutabire cyitwa HCG cyangwa se HCG kiri ku rwego rw'ibanze Claude HCG kikajyanwa hanze gukorwamo ibyo ku rwego rwisumbuyeho byitwa HCG API cyangwa se HCG API bivamo imiti n'umusemburo ujya mu nshinge ziterwa ababuze urubyaro. Uwitwa Evariste Hakizimana nawe ukorera Love Away Rwanda yagize ati "Inkari z'abagore batwite zikorwamo umusemburo wa HCG cyangwa se HCG ufasha abadamu badatwita kuba batwita cyangwa abatwita inda zikavamo kubera imbaraga nke z'umusemburo wa HCG cyangwa se HCG. Ikigo Love Away Rwanda kivuga ko kugera ku rwego rwo gukorera mu Rwanda imisemburo ya HCG cyangwa se HCG y'inshinge ngo bishobora gutwara igihe kuko bisaba kubanza kugenzurwa na FDI. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana mu kigo RBC Dr. Felix Sainzoga avuga ko inkari zirimo gusabwa abantu ari zikorwamo imisemburo y'ababuze urubyaro. Nubwo bose atari ko baba bakeneye iyo misemburo, Dr. Sainzoga yagize ati "Kutabona urubyaro biba bifite impamvu nyinshi zitandukanye. Hari ubwo biterwa n'imiyoboro y'umuntu ibifunze, hari nubwo aba buri iyo misemburo. Hari nubwo biba byatewe n'ikibazo cy'inanga z'umugabo. Nta mibare y'abakeneye imisemburo ya HCG twabashije kubona, ariko ikigo Love Away cyo kivuga ko benshi mu gihugu no hanze hirya no hino ku isi bagenda barushaho kuyikenera." Umuyobozi wa Love Away avuga ko mu gihe uruganda rw'imisemburo ruzaba rukorera mu gihugu ngo hazabaho inyungu nyinshi ku babyeyi b'abanyarwanda bayikeneye. Naha dusoreje iki kiganiro. Njye bategurira nkanabagezaho nitwa Didola Ibrahim. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwandikira muri comment. Nibutsa abashya gukora subscribe no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera ariko notification kugira mube mu ba mbere babona byinshi byiza tubagezaho. RTS TV ndabashimiye.